Ndabasuhuje mu izina rya Yesu, abana b'Imana ihoraho, muri amahoro, Uwiteka duhana umugisha. Reka dushime Imana itwemereye no kugera muri kino gihe tugihumeka umwuka w'abazima kubw'ubuntu bwayo. Mbere yo kugira ikindi tuvuga, reka tubanze twicishe bugufi imbere y'Imana tuyishime. Ndagushimye Uwiteka Mana nkuru, Imana idukunda, Imana itubeshejeho. Ngushimiye ko twemereye kugera muri aya masaha tugihumeka umwuka w'abazima. Ni ubuntu watugiriye. Ducishirijwe bugufi imbere y'ubwiza bwawe, tugusaba imbabazi zo kuduhanaguraho gukiranirwa ku buryo bunyuranye kwatubonekaho, kugira ngo tuze imbere y'ubwiza bwawe dutetera imbere y'Imana Data tunejejwe n'uko twumva kandi utugirira neza, ukadutunganiriza kuba abaragwa bateganirijwe kuzabana nawe ubuziraherezo. Umwanya nk'uyu nguyu rero tuwugushyize imbere kugira ngo twuzuze imbaraga ya Mwuka Muziranenge, ari jye uvuga Mana ungirira ubuntu mvugishwe nawe, kandi n'abumva utugirire neza twese kugira ngo twumvire mu kuri no mu mwuka icyo washatse ko kitugeraho, tubasha kugorora ingeso zacu muri kino gihe gihera ibindi, kugira ngo tuzabashishwe nawe kuba baragwa. Nuko turakwiyeguriye ibiturushya n'ibituremerera n'ibitunaniza byose, wowe utagira icyo unanirwa, tubirambitse ku birenge byawe kugira ngo twitunganirize, kuko tubyambaje mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo. Amen. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Tugiye gufataniriza hamwe kwiga ikigwa gifite umutwe uvuga ngo ibyiringiro bidakuka byo kureba itaboneka. Ibyiringiro bidakuka byo kureba itaboneka. Ukagira ibyo byiringiro noneho iyo tutarebesheje amaso tukayirebesha amaso y'umwuka, kugira ngo iyi itagaragaraga itugaragarire kubw'ubuntu n'urukundo rwayo. Ni buryo ki duhamagarirwa kureba itaboneka? No mu bihe bibi, Imana ntirebeshwa amaso y'umubiri, ibonwa n'amaso y'umwuka. Dusabe rero kugira ngo kwizera kwacu kube kwimbitse, tubashe kureba itaboneka. Imana iduha ubwenge no guhishurirwa bitume tuyimenya. Amaso y'umutima ahwezwe, tubashe kumenya Imana, tugire ibyiringiro bitajegajega bihamye muri Kristo. Niyo yaduhamagaye, tumenye imbaraga ze zitagira akagero, zazuye Kristo. Ubu ngubu Kristo akaba yicaye iburyo bw'Imana. Niwe duhanze amaso, ni nawe utuvuganira, niwe utuma tubasha kubona itabonwa n'amaso y'umubiri, ahubwo ibonwa n'amaso y'umwuka. Reka twifashishe amagambo aboneka mu Efeso igice cya mbere, umurongo waho wa 17 kugera kuri 20. Efeso igice cya mbere, umurongo wa 17 kugera kuri 20. 17 haravuga ngo kugira ngo Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo, ariyo Data wa twese w'icyubahiro, ibaha umwuka w'ubwenge no guhishurirwa bitume tuyimenya. Ngo kugira ngo Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo, niyo Data wa twese w'icyubahiro, ibaha umwuka w'ubwenge no guhishurirwa bitume tuyimenya. Ngo amaso y'imitima yanyu abone uko ahweza, mumenye ibyo mwiringizwa,
niyabahamagaye, mumenye n'ubutunzi bw'ubwiza bwayo azaraga abera. Mumenye n'ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira akagero, izo iha twebwe abizeye, nk'uko imbaraga z'ububasha bwayo bukomeye buri. Izo yakoreye muri Kristo ubwo yamuzuraga mu bapfuye, ikamwicaza iburyo bwayo ahantu ho mu ijuru. Imana ihabwa icyubahiro kubw'urukundo rwayo, ngo kugira ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo niyo na Data wa twese w'icyubahiro, iduha umwuka w'ubwenge, tuve mu bujiji tugire ubwenge bwo guhishurirwa, maze tubashe kumenya Imana mu buryo bwimbitse, ngo amaso y'imitima yacu abone guhweza, avemo ibihungeze, maze ahweze, tubashe kurebesha amaso y'umwuka, tumenye ibyo twiringizwa n'iyaduhamagaye, tumenye n'ubutunzi bwiza bw'ibyo azaraga abera, tugire umunezero wo kuzaraganwa n'abera, twumve ko turi mu gutegurirwa umurage kwa Data uzaragwa abera. Mumenye n'ubwinshi bw'imbaraga zabwo butagira akagero, izo iha twebwe abizeye, nk'uko imbaraga z'ububasha bwayo bukomeye ziri. Nitwizera tuzagira amahirwe yo gusobanukirwa imbaraga z'ububasha bwayo uko ziri n'uko zingana, izo yakoreye muri Kristo ubwo yamuzuraga mu bapfuye, ikamwicaza iburyo bwayo ahantu ho mu ijuru. Imana itugirire neza, iduhweze, tubashe guhwezeshwa amaso yacu, tumenye urukundo rwayo rutagerwa rutagereranywa, tumenye n'ibyiza biduteganirije tuzabona kwa Data mu ijuru, tutakirebesha aya maso y'umubiri mu rukundo rwayo, ahubwo turebesha amaso y'umwuka kubw'ubuntu n'ibambe n'imbabazi itugirira. Umwanditsi yatwandikiye amagambo meza ashimishije, atwubaka muri kino gihe ducogojwe n'urugendo muri iyi si y'akaga. Amagambo aboneka mu gitabo cy'Abahirwa ni bande, ku ipaji ya 92, aho havuga ngo imibereho ya Kristo ni intambara kandi ni urugendo, ariko intsinzi igomba kugerwaho, ntituruka mu mbaraga z'umuntu. Aho intambara ibera ni mu mutima. Intambara dukwiriye kurwana, ariyo ntambara ikomeye kuruta izindi umuntu yigeze arwana, ni ukwegurira inarijye ubushake bw'Imana, ni ukwirwanya ukitsinda, ni ukugera igihe utakiyoborwa na kamere n'amarangamutima, ahubwo kuko wabyeguriye ubushake bw'Imana, ugasigara uyobowe n'imbaraga ya Mwuka Muziranenge. Kubera ko umutima no kureka umutima ugatwarwa n'urukundo, kamere ya kera ukayibagiza, yabyawe n'amaraso n'ubushake bw'umubiri, kuko ntishobora kuraga ubwami bw'Imana. Imico tuvukana n'ingeso za kera bikwiriye kurekwa, ntitwabyishoboza uretse kubyegurira ubushake bw'Imana, maze Imana akaba ariyo yonyine idushoboza. Umuntu ugambirira kwinjira mu bwami bw'ibya mwuka azabona ko imbaraga zose no kwifuza kwa kamere itarahinduka bishyigikiye imbaraga z'ubwami bw'umwijima, bimurwanya uko bingana. Igituma uru rugamba rukomeye ni uko rurwanirwa imbere mu mutima w'umuntu, maze akaba agomba kwirwanya no kwitsinda. Ni akaga katoroshye, ubasha kurwana n'undi bikakorohera, ariko kwirwanya no kwitsinda ni akaga gakomeye cyane. Kandi namwe mubitekerezeho, kwitsinda ntabwo bijya bitworohera, kubera ko twamenyereye ibya kamere y'icyaha
kugira ngo tuyitsinde ubwacu, imbaraga zacu ntizayishobora. Twarwana ariko ntitwayitsinda, nyamara nitwisunga imbaraga y'Imana ishobora byose izadutsindira, kuko yaratuneshereje ubwo twacunguwe, tukaba twarazuranywe na Kristo, turi muri we kubw'ubuntu bw'Imana. Muri urwo rugamba bizadutera kunesha ibyatubangamiraga nko kwikanyiza n'ubwibone. Bizahagurukira kurwanya ikintu cyose kibigaya cyerekana icyaha. Ntabwo twebwe ubwacu dushobora gutsinda ibyifuzo bibi n'ingeso birwanira kudutegeka. Nta nubwo dushobora kunesha umwanzi ukomeye wadufatiye mu bubata bwe. Ntabwo dushobora kunesha umwanzi ukomeye udufatiye mu bubata bwe, ariyo iyi si y'akaga yamanukiwe n'umwanzi Satani. Imana yonyine niyo ishobora kuduha kunesha. Imana yifuza yuko twitegeka, tugategeka n'ubushake bwacu bwite mu nzira zacu. Nyamara ntabwo Imana ishobora gukorera muri twe tutabyemeye ngo dufatanye nayo. Umwuka w'Imana akorera mu bushobozi n'imbaraga byahawe umuntu. Imbaraga zacu zirashakwa kugira ngo zifatanye n'imbaraga y'Imana mu kurwanya iyo kamere irarikira gukiranirwa, mu kurwanya iyo kamere iducogoza ikaduca intege, ikadukomeza kutuzirikira mu gikingi cya Satani. Kuhasohoka ntitwabyishoboza, ariko nitureka imbaraga zacu zikabasha gufatanya n'imbaraga z'Imana, zikaba zishyizwe mu Mana, kuko tubonye ku bwacu ntacyo twakwishoboza, ariko dusobanukiwe neza nuko dushobozwa byose n'Imana iduha imbaraga. Nuko rero dusaba Imana imbaraga zayo kugira ngo aho intege nke zacu zari ziri zuzurire mu mbaraga z'Imana, tunesherezwe nayo. Kunesha ntigushobora kugerwaho hatabayeho gusengana umwete no gucika ku narijye bugufi, no gucisha inarijye bugufi kuri buri ntambwe yose. Dukwiye gusengana umwete, tugacisha inarijye bugufi ku ntambwe iyo ari yo yose. Ubushake bwacu ntibukwiriye guhatirwa gufatanya n'imbaraga y'Imana, ahubwo bukwiriye kwitanga. Tubikuye ku bushake bwacu, bibaye ari ibishoboka ko umwuka w'Imana aguhata kajana, ntabwo ibyo byakugira umukristo ngo ube ukwiriye ijuru, kubera yuko ntakwiye kuduhata, ahubwo dukwiye kwitanga ku bushake bwacu, tukiyegurira Imana kugira ngo Imana abe ariyo isigara ari umugenga wacu ibihe byose. Nibwo buryo Imana izabasha gusenya igihome cya Satani nibwo Imana izashobora gusenya igihome cya Satani nticyashoboraga gusenywa, maze icyo gihome Satani yadukubiyemo tutashobora kwisenyera, Imana izadufasha igisenye kubw'umuhati tugize dusenga ubudatuza, dutakamba, maze Imana ibone gusenga kwacu, Imana ibone kwizinukwa kwacu, maze icyo gihome gisenye, ituzahure, idushyire mu gihome cya Kristo, umucunguzi wacu, umukiza waducunguye, tukaba turiho kubw'ubuntu bwe gusa. Nyamara abantu benshi bakururwa n'ibyiza bya Kristo n'ikuzo ry'ijuru. Abantu benshi bumva bashaka kubana na Kristo, abantu benshi bumva bashaka kuzaba mu ijuru, ibyo bikabanezeza. Nyamara hanyuma bagateshuka, bakareka ibyari gutuma ibyo byifuzo bihinduka ibyabo bwite. Hari benshi bagendera mu nzira ngari,
batanyuzwe rwose n'iyo nzira bagenderamo, baba mu byaha ariko mu biri ukuri batanejejwe no kuba mu byaha, bifuza kubicikaho ariko bikabananira, bifuza gucika ku buretwa bw'icyaha kandi bagerageza gukoresha imbaraga zabo bwite ngo barwanye ibyo bikorwa byabo by'ibyaha ariko bikabananira, kubera yuko bakoresha ingufu zabo gusa badakoresheje ubushake bw'Imana. Bitegereza inzira y'impatanwa n'irembo rifunganye, ariko kunezeza inarijye kwabo, gukunda iby'isi kwabo, ubwibone bwabo no kumaranira ibibi bigashyira urubibi hagati yabo n'Umukiza. Ibyo bikaba ari byo bahanga amaso aho kugira ngo bahange Umukiza we muneshi wanesheje ngo aze abaneshereze, kubera ko ubushake bwabo bwite n'ibintu bahisemo gukunda cyangwa gukurikirana, bishaka ko bagera aho bagera, bishaka ko bageraho bemera kwibabaza, nyamara aho niho bagera bagashidikanya bagatsindwa, kuko iby'Imana ishaka ko bareka bibatera kubabara bikabababaza, bakumva batakwibabaza, bagahitamo kureka intumbero bari bafite bakagundira akanozangendo babonye muri urwo rugendo rwabo, bagateguza maze bagasubira inyuma. Benshi bagashaka kuyinyuramo ariko ntibabibashe. Abantu benshi bashaka kunyura muri iyo nzira ifunganye ariko ntibabibashe, bakajya kwibona bakibona byabananiye, nyamara kandi hari igihe bazabishaka be kubibona, bifuza icyiza, bakoresha umuhati ngo bakigereho ariko ntibagihitemo, ntibagire umugambi uhamye wo kukibona nubwo cyabatwara ibintu byose. Twari dukwiye kugira intego ihamye yo gutuma bagira ibyiringiro bidakuka, bitajegajega, byo kureba itaboneshwa amaso. Batekereza rwose gukurikira Imana, bakumva bibashimishije, bakanezezwa no kuzabana n'abacunguwe mu bwami bw'Imana, bakifuza umurage utagereranywa tuzabona kwa Data mu ijuru, ariko ntibarekurire imbaraga zabo mu mbaraga z'umwami ngo bakirwanirira, kandi uko kurwana nta kintu kwabagezaho, ntibabasha kunesha, baba bakwiye kunesherezwa n'Imana gusa. Turebere hamwe amagambo aboneka muri Luka 13:24 kugeza 28, twumva uko havuga. Luka 13:24 haravuga ngo, mugire umwete wo kunyura mu irembo rifunganye. Ndababwira yuko benshi bazashaka kurinyuramo ntibabibashe. Benshi bazashaka kurinyuramo batakibibashije, ntibabibashe. Nyir'inzu namara guhaguruka agakinga urugi, namwe mugatangira kurukomangaho muhagaze hanze muvuga muti, Mwami dukingurire, azabasubiza ati, simbazi, sinzi aho muturutse. Nibwo bazavuga bati, kandi twarariraga imbere yawe, twaranyweraga imbere yawe, ndetse ukigishiriza mu nzira z'iwacu. Ariko azababwira ati, sinzi aho muturutse, nimwumve imbere, mwa nkozi z'ibibi mwe. Imana idutabare, ngo aho niho bazaririra bagahekenyera amenyo, babonye Aburahamu na Isaka na Yakobo n'abahanuzi bose bibereye mu bwami bw'Imana, namwe mukaba mujugunywe hanze.
nahanjye nahawe gutekereza uru rugendo ufite, uko urugenda n'uko rukumereye, kugira ngo utazagira ingorane yo kubwirwa amagambo akomeye kandi ameze nk'aya, kuko azabwirwa abantu bibeshyaga yuko ari aba Kristo, nyamara batarabashije kubona imbaraga y'umwuka wera ngo ihindure kamere yabo, bagakomeza kuyoborwa n'amarangamutima na kamere babamo, batayobowe n'imbaraga ya Mwuka Muziranenge. Niba dushaka kunesha ibyiringiro rukumbi dufite, ni ugufatanya ubushake bwacu n'ubushake bw'Imana, ndetse no gukora dufatanije nayo buri saha na buri munsi. Ntidushobora kugumana inarijye kandi ngo tubashe kwinjira mu bwami bw'Imana. Niba twagera ku butungane, tuzabugeraho kubwo kuzinukwa inarijye no kubwo kwakira Kristo mu mitima yacu. Ubwibone no kumva twihagije bikwiriye kubambwa. Mbese twiteguye gutanga ikiguzi cyose dushobora kubazwa? Mbese turifuza yuko ubushake bwacu bwakwegerezwa ubw'Imana bugahwana rwose? Turamutse tutabishaka, ntabwo guhindurwa k'ubuntu bw'Imana gushobora kugaragarira muri twe, ahubwo dukwiye kwegereza ubushake bwacu n'ubushake bw'Imana bugahwana rwose, nk'uko umutetsi afata amazi akayashyushya, yamara gushyuha agasukamo ifu, agasonga ubugari. Nubwo waba uri umunyambaraga ungana gute, ntubasha gufata ubwo bugari ngo ube wabukamura havemo n'umutonyi umwe w'amazi, kuko ayo mazi aba yamaze kwivanga n'ifu bigahinduka ikintu kimwe utabasha gutandukanya. Cyampa Imana ishobora byose ngo ubushake bwacu tubashe kubushyira mu bushake bw'Imana, amaze bwivange ku buryo nta n'imiyaga y'isi n'ibitero by'umwanzi Satani bitabasha gukamura urwo ruvange ngo habe hatonyanga n'umutonyi umwe watuma dutandukanya urwo ruvange rw'umutima wacu wamaze komatana n'Imana mu buryo bushyitse. Cyangwa Imana ngo idushoboze kuba mu Mana by'ukuri bishyitse, dufite ibyiringiro bidakuka byo kure bitaboneka, maze tukaba muri yo kandi tukagengwa nayo. Imana ishobora byose ibidushoboze kubw'ubuntu bwayo gusa, kuko intambara turwana ni intambara nziza yo kwizera. Ndetse Pawulo we yabivuze neza ati, nicyo gituma nkora cyane ndwanana umwete nk'uko imbaraga ze ziri zinkoreramo cyane. Atari imbaraga za Pawulo, ahubwo ari imbaraga z'Imana zimukoreramo, nk'uko tubibona mu rwambere rw'Abakolosayi, mu Bakolosayi igice cya mbere umurongo wa 29. Imana rero ibidushoboze kuba mu ruhande rw'Imana no kungwa nayo, kugira ngo imibereho yacu n'imigenzereze yacu ibe ikomeye muri Kristo, turebeye n'icyitegererezo ku mugaragu w'Imana Yakobo, mu kaga uko yakiranye na marayika, agakoresha ingufu ze zose. Ubwo marayika w'Uwiteka yaramurambitseho ikiganza, we yibwiye ko ari umwanzi umugejejeho ikiganza. Arwana urwo rugamba ijoro ryose, kugera igihe marayika yabonye ko butandukanye, akamukora ku nyonga y'itako. Nubwo yabaye nk'uremaye, ariko nabwo ntiyarekuye, yarakomeje ararwana kugeza igihe yaje kumenya ko ari marayika. Aramubwira ati, sinkurekura utampaye umugisha, kuko yagundiriye, kuko yarwananyije imbaraga z'Imana, kuko yarwananye no gushaka guhabwa umugisha n'Imana. Igihe gikwiye kigeze, Imana ibonye ukuntu yihanganira urwo rugamba, imuha uburyo bwo kunesha, maze imuha umugisha, inamubwiye ijambo rikomeye ngo ubwo
wabashije gutsinda, warwanya urwo rugamba ukabasha gutsinda. Imana ishimirwe ntitugirira ubwo imbaraga ze zari hafi kumushiramo, marayika yamushyizemo imbaraga z'Imana. Kandi ubwo yakoraga kuri Yakobo yahise amenya uwo bakirana uwo ari we. Ubwo yakomerekaga atentebutswe yikubise hasi, yikubise mu gituza cy'umukiza amusaba kumuha umugisha. Ntabwo ari akamwigizayo cyangwa ngo amureke gusa, ahubwo nk'uko isezerano ry'Uwiteka Imana riri, ahubwo nk'uko yisunze imbaraga zanjye, aho ni kuzura nanjye Uwiteka yamuhaye umugisha. Kuko yageze igihe amubwira ati sinkurekura utampaye umugisha. Uyu mwuka wo kudatezuka watanzwe n'uwakiranaga n'umukurambere ari we wari Yakobo, aranesha. Ntiyaba akiri Yakobo umuriganya, ahubwo ahindurirwa izina Abisirayeli, ngo kuko yakiranije Imana n'abantu akanesha. Icyo yakoze ntiyagikoze ku bw'imbaraga ze, yahawe uwo mugisha Imana imaze kubona ubushake bwa Yakobo bw'uko yari yamaze kohereza amatungo ye, kohereza abagore be, kohereza urubyaro rwe. Araza yiherana n'Imana yonyine ayitakambira. Natwe dukwiye kuva mu ruvunge, si uko kujya mu itorero ari bibi, si uko kujya mu matsinda ari bibi, ariko si uko gusengera mu muryango ari bibi, ariko dukwiye kugira igihe cyo kubana n'Imana, tukamenya gukirana n'Imana kugira ngo tubashe kugira ibyiringiro bidakuka byo kureba bitaboneka. Natwe duhabwa umugisha nk'uko Yakobo yawuhawe, kandi natwe duhindurirwa amazina nk'uko umukurambere wacu yahinduriwe izina. Buri wese iki gitekerezo arakizi, nasubiza amaso inyuma arebe gukirana kwe. Yakiranye na marayika ijoro ryose, ukuntu yari yamaze kuzinukwa ibintu byose yabyohereje. Nibaze nawe wibaze yuko uhanze amaso utunozangendo Imana yaduhaye, cyangwa yuko uhanze amaso wabiguhaye, bituma umenya gukirana na kamere yawe wisunze imbaraga z'Imana, kugira ngo we kunesha ku bwawe nubwo wakoresheje imbaraga nyinshi, ahubwo uneshe ku bw'ubuntu bw'Imana. Muri iyi si tubasha guhatana tugakirana nabi kuko tutazodukirana uwo ari we, kuko tutazi imbaraga yo kunesha aho twayikura. Ukiyiriza ubusa, ukamara iminsi 2-3 ugasonza ukaremba, ariko kuko uri mu kurwana mu buryo bw'umubiri utazi guhanga amaso itaboneka, kugira ngo uyitabaze gutabara utari warushya ugera naho hantu kure cyane. Urugamba warwanye nubwo uri umurwanyi kandi ukaba warwanye, ariko warurwanye nabi. Twe kwirirwa tugoka, reka twisunge imbaraga za Kristo, aho gutsindwa kwacu kuri hegurire Kristo, we wanesheje atuneshereze, kugira ngo aduhe imbaraga zo gutuma tubasha gutsinda ibiturwanya, kandi imbaraga z'ijuru zisenye iki gihome cy'iyi si cya Satani yatuzingiyemo, maze atuzahure adushyire mu gihome cya Kristo, cya kindi kirinzwe n'ingabo z'ijuru, umwanzi Satani atabasha kuvogera. Ubuntu bwa Kristo bubane natwe kandi bubidushoboze, kuko twebwe turi abanyantege nkeya, ntabwo twabyishoboza. Kuko uku guhinduka kw'imico nk'uko kugaragara mu mibereho y'abamaze kuvuka ubwa kabiri kuzaba ukwacu. Kuko kwezwa ntabwo ari umurimo w'agahe gato, nta nubwo ari umurimo ukorwa isaha imwe cyangwa umunsi umwe, ahubwo ni uko igihe cyose cy'ubuzima tubayeho. Ntikuboneshwa no gutwarwa ngo wumve ugurumaniye mu bya mwuka kubera ibyo wiyumvamo, ahubwo ni ingaruka yo gupfa ku cyaha buri gihe, no guhora umuntu abaho ku bwa Kristo.
tutakiyobowe na kamere ahubwo tuyobowe na Kristo. Imihati yacu n'intege nke kandi ya hato na hato ntibishobora gukosora amakosa yacu cyangwa ngo atere ivugururwa ry'imico. Kereka Kristo wenyine ubasha kutuvugurura, kandi yaratubwiye ngo atwohereje imbaraga Mwuka Muziranenge dushoboza ibyo tutari bwishoboze. Dushobora gutsinda gusa kubw'umuhati w'igihe kirekire no kwihangana, imyitwarire idakebakeba no kurwana intambara itoroshye yo kwirwanya tukitsinda. Uyu munsi ntabwo tuzi uko urugamba rw'ejo ruzaba rukomeye, tuzi ibya none ariko ntabwo tuzi iby'ejo uko bizaba bimeze. Kandi tujye twibuka yuko Satani ni umukozi w'umunyamwete ntarorera. Yagerageje Yesu amaze iminsi 40 n'amajoro 40 atarya atanywa, arimo gusaba imbaraga y'Imana. Satani aramutinyuka. Twebwe rero turaboroshye cyane imbere ya Satani. Kandi nubwo Kristo yamutsindishije ngo umuntu ntatungwa n'umutsima gusa, ahubwo atungwa n'ijambo riva mu kanwa k'Imana, ngo Satani ntiyazinutwa, ahubwo yaravuze ngo azongera kumutega undi munsi. Nuko natwe urugamba twarwanya uyu munsi, nubwo twagize amahirwe tukanesha, ntitugire ngo uko kunesha kuzabaho iteka ryose tutongeye kurwana, ahubwo Satani arakureka kongera akagutega ikindi gihe kugira ngo arebe ko yagutsinda. Tukiri muri iyi si dufashe urugamba ku ntambara. Igihe icyo ari cyo cyose umwanzi Satani abasha kudutera, kandi ntabwo tuzi aho umwambi waduhinguranya waturuka. Nicyo gituma dukwiye guhora mu gihome cya Kristo, turinzwe n'ingabo z'ijuru, kugira ngo ibitero by'umwanzi Satani bitabasha kuduhinguranya. Si uko ibigusha byinshi bizava mu nzira, si uko ibyago bizaba bitariho, si uko ibidutera bizaba bitatwugarije, ahubwo nituba mu burinzi bw'Imana gusa n'izaturinda. Nta cyabuza imvura kugwa, uri hanze yakunyagira, ariko kuko hari igihome Imana yaduhaye cyo kugamiramo, dukwiye guhungira muri icyo gihome, tugahungiramo, bigatuma ya mvura ihindagana iteye ubwo bitabasha kugwa kuri twe, kuko turinzwe n'iyo hejuru. Igihe cyose Satani azaba akiriho, tuzaba dufite inarijye tugomba gutsinda buri munsi. N'ibyaha bitwizingiraho tugomba gutsinda uko bukeye bukera kugeza ku iherezo ry'ubuzima bwacu. Ntihazigera habaho ahantu ho guhagarara tukiri muri uru rugendo. Nta naho dushobora kugera ngo tuvuge tuti tugeze aho twagombaga kugera. Kwezwa ni ingaruka zo kumvira mu buzima bwose. Buri munsi ni uguhora twezwa, tugaguma mu gihome cy'umucunguzi wacu, akaba ariho dukura ukunesha, tudakoresheje imbaraga zacu gusa, ahubwo imbaraga zacu zomatanye n'iz'Imana. Nk'uko amazi n'ifu bihura bikaba umutsima, uwo mutsima ukaba utawukamura ngo havemo umutonyi nibura w'amazi, kandi ubizi neza yuko ari ifu wavanze n'amazi, ariko ukaba utakongera kubitandukanya ngo ifu uyishyire hariya n'amazi uyashyire hariya. Niko natwe nta gikwiye kudutandukanya n'Imana, ahubwo dukwiye kuba umwe, ku buryo nubwo ibitero by'umwanzi Satani yatugabaho mu buryo butangaje, dukwiye kugira ibyiringiro bidakuka byo kureba itaboneka, maze tukaba turi muri yo, kuko amaso yacu yamaze guhweza, tukamenya, hagakurwaho igihu cyari cyo gukiranirwa, hagakurwaho igihu cya kamere gituma tutabasha kubona Imana, amaze noneho tukabona itaboneka, tukayirebesha amaso, tukagira ibyiringiro nk'ibyo Pawulo yagize mu gihe Nero yari agiye kumwica, igihe cyo gupfa cye kigeze. Ngo ntabwo yarebaga ngo arebe inkota imuri imbere igiye kumuca umutwe, ngo nta nubwo yarebaga ngo abone ubutaka bugiye kwakira amaraso ye, ngo ahubwo amaso ye yamenagaho akagera ku ntebe y'ubuntu imbere y'Imana.
ngo akabona Yesu Kristo wamupfiriye ku musaraba i Karuvari, akanezezwa nuko nawe agize amahirwe yo gupfa arenganirizwa guhamya Kristo wamupfiriye, nawe akarenganirizwa kumuhamya, ngo yaranezerewe afite umunezero utagerwa, nubwo mu buryo bw'umubiri byagaragaraga ko ari akaga, ariko kuko atarebeshaga, yari afite ibyiringiro bidakuka byo kureba itaboneka, amaso y'umwuka yabonaga ibyiza azahabwa inyuma y'uko kwica icyo gifuniko cy'umubiri, icyo gikanka bagiye gutema, amaraso akameneka, ariko yari azi ko adapfuye, asinziriye, igitondo cy'umuzuko azabana n'umwami wamupfiriye, nawe agapfa azize guhamya, amuhamiriza imbere y'abatamuzi kugira ngo bamumenye. Icyampa ubuntu yagiriwe bukaba ubwanjye kandi bukaba ubwawe, nyamara Imana yarabitugeneye kugira ngo bibe byacu, cyaduha imbaraga zo kubasha kubyakira, maze tukabituramo, tukabibamo, akaba nta cyadutandukanya n'urwo rukundo twakunzwe. Imana ibidushoboze, turayibisabye. Uko turushaho kwegera Kristo kandi tukarushaho gusobanukirwa neza n'ubutungane bw'imico ye, niko tuzarushaho kubona ubunyacyaha bwacu bukabije, kandi tuzacogoza gushaka kwishyira hejuru kwacu. Umuntu azahora ashaka kwegera Imana, habeho kwicuza ibyaha guhoraho kwa buri gihe, kuko iyo umwana w'Imana icyaha kije, yumva ijwi ryongorera rivuga buhoro rimubwira ngo ariko icyo kintu ni icyaha. Kamere ya kimuntu n'umwanzi Satani bakamusunika ngo ahubwo gikore vuba, abantu bataraza batagutesha. Ijwi ry'Imana rikakubwira ngo ariko urabufuditse. Iyo wirengagije yuko ijisho ry'Imana rikureba, utangira gutinya ko abantu bakubona muri iryo futi, kurenza uko utinya ijisho ry'Imana rikureba, kurenza uko utinya Kristo wagupfiriye ku musaraba w'isoni, akababazwa akageni kagere hariya kubera wowe, agira ngo nawe uzamuhamye ube umwana we yacunguye, yabyaye. Umubyeyi muri iyi si ajya ababazwa no kubona umwana wabaye ikirumbo, akaba ikirara, akaba umwana mubi. Ariko umubyeyi nanone muri iyi si ajya anezezwa no kugira umwana wubaha, uzi ubwenge, ucishije bugufi, ushyira mu gaciro, wubaha abantu, wubaha Imana n'abantu. Nimutekereze uko umubyeyi yumva ababajwe n'umwana yabyaye yabyaye atari kubwe, atari umushinga yakoze. Ahari sinzi uko nabisobanura, Imana ibasobanurire. Imana ariyo yamuremye, ariko uwo mubyeyi, uwo mushumba uragiye uwo mwana, iyo abonye uwo mwana ari ikirumbo, yifata nabi, mutera ipfunwe n'agahinda. Mutekereze ukuntu Imana ibabara ibonye umuntu yaremye ku ishusho yayo, uwo muntu akamunanira agacumura, yacumura Imana ntimureke, ikamucunguza amaraso y'igiciro cyinshi Kristo yasheshe ku musaraba, ariko uwo muntu ntabiha agaciro, agakora ibyo yishakiye uko ashaka, kandi ataruwe ngo yigenge, kuko yaremwe ku ishusho y'Imana, yacungujwe amaraso y'igiciro cyinshi. Nyaboneka nshuti bavandimwe, mureke tugire ibyiringiro bidakuka byo kureba itaboneka, tujye twibuka yuko umunsi ku wundi ibitureba. Noneho wibaze ngo mbese yenda ku mugoroba ubasha gutekereza ngo mbese ibyo nakoze uyu munsi byose ko Imana yandebaga byayihesheje ikuzo n'icyubahiro, yanejejwe n'imirimo yanjye nk'uko umubyeyi anezezwa n'umwana ukora neza mu rugo. Ese nayibabaje, nayibereye ikirumbo? Ku bw'ibyo, niba hari bitagenze neza, ugaca bugufi ugasaba Imana imbabazi mbere yo kuryama no gusinzira, kugira ngo naho kuko urupfu ruduhora iruhande rwagushimuta rukagutwara,
uba usinziriye uzi ko mu gitondo cy'umuzuko uzabana n'umucunguzi. Hatabayeho ubuntu bw'Imana ntitwaramuka, ni uko Imana ituba bugufi ikaducungira umutekano ikaturinda. Nuko naho ubundi kamere yacu bishaka kuducogoza, tuzacogoza kwishyira icyo gihe nitumara kwakira ubuntu bw'Imana, kwishyira hejuru kwacu bizacogora. Umuntu azakomeza ahora ashaka kwegera Imana, habeho kwicuza bihoraho kandi nyakuri, atari amajyejuru ngo tubivugishe umunwa bitababaje bidashenguye imitima yacu. Uko kwicuza kuzaba kuvuye ku mutima umenetse, ndetse habeho no kwicisha bugufi n'umutima imbere y'Imana. Uko tuzatera intambwe yose mu mibereho ya Kristo, kwihana kwacu kuzashora imizi muri Kristo. Tuzamenya ko kuzura kwacu kuri muri Kristo wenyine. Amagambo aboneka mu Baroma ibice 7:18 hatubwira amagambo meza yavuzwe n'umugaragu w'Imana Pawulo, ngo kandi kwatura kw'intumwa Pawulo tuzakugira ukwacu, kuko yavuze ati nzi yuko muri jye, ibyo ni ukuvuga muri kamere yanjye, nta cyiza kimbamo, ariko jyeweho sinkiratana ikindi kiretse umusaraba w'Umwami wacu Yesu Kristo, wateye kw'iby'isi bimbera nk'ibibambwe, nanjye nkabibera nk'ubambwe. Aho honyine niho tuzavuga tuti ntitukiriho ku bwacu, ntitukiyobora, ntitukirwanura urugamba turwanishije ingufu zacu, ahubwo ni Kristo turwanirira, kuko turi muri we, kuko ari we twihishemo. Uri mu nzu, imvura nubwo yagwa ari umurindi imeze ite, ntibasha kugutonyangira, ntibasha kukunyagira, ntibasha kugutosa, kuko uba uri mu nzu igutwikiriye. Natwe reka tugiye mu gihome cya Kristo, kugira ngo tube turindiwe muri we n'ingabo z'ijuru, aho ibitero by'umwanzi Satani bitazabasha kutuvogera. Imana ibidushoboze kubw'ubuntu bwayo. Reka dusoze n'amagambo aboneka mu Efeso ibice 5 umurongo wa 1 kugera ku wa 2. Efeso ibice 5 umurongo wa 1 kugera ku wa 2 havuga ngo nuko mwigana Imana nk'abana bakundwa, kandi mugendere mu rukundo nk'uko Kristo yadukunze akatwitangira, kuba ituro n'igitambo cy'Imana n'umubabwa uhumura neza. Imana idushoboze kwigana Imana nk'abana bayo bakundwa kubw'ubuntu bwayo. Twicishije bugufi dusenge. Urakoze Mana nkuru, turagushimye, turaguhimbaje kubw'imiburo y'uburyo butari bumutugezaho. Tugusabye kugira ibyiringiro bidakuka byo kukubona, tutarebesheje amaso y'umubiri, ahubwo tugiriwe ubuntu bwo kweyurwaho igihu kitukingiriza kigatuma tutakubona, tukuboneshe noneho amaso y'umwuka, bitume tuba mu bwishingizi bwawe, amaze dushimishwe no kubana nawe, no kuba ari wowe wenyine uturwanirira kandi ari wowe utuyobora, kugira ngo dushoboze gukora ibyo ushaka n'ibyo ushima tukiri muri iyi si y'igomero. Twifuza guturiza mu gihome cya Kristo umucunguzi wacu, kirinzwe n'ingabo z'ijuru. Tubyambaje mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo, amen. Amahoro ya Kristo abane namwe mwese, mugire ibihe byiza byuzuye imbaraga ya Mwuka Muziranenge. Murakoze nshuti bavandimwe, mumaze kumva iyi miburo ibagezwaho n'urubuga rw'abahamya ba Kristo. Duharanire twese kuba mu ruhande rwa Yesu Kristo, tuva mu byaha kandi tumwitegura, kuko ari hafi kugaruka. Duhitemo Yesu bikiri none, kuko ejo atari ahacu.
ushaka kutwandikira wajya ku rubuga website abahamyabakristo.org, imeri info@abahamyabakristo.org, kuri telefone guteranya 1 7 7 8 5 6 6 7 9 7. Abahamya ba Kristo twishimira ababaza ibibazo cyangwa abaduha ibitekerezo. Mudufashe musangize inshuti n'abavandimwe iby'iyi miburo. Uwiteka abahe imigisha myinshi.